Muraho, muraho yemwe. Ni kuri cano ya Riziki Chantari, ndi umukristo ndi umupantekote. Bibaye ngombwa ko tuganira ku ijambo ry'Imana ariko ririmo n'ubuhamya. Imana y'amahoro ibampera umugisha. Murakoze, reka tubanze dusenge. Nzi ko ushobora byose. Ntacyarugoye umugambi wawe. Izina ryawe ni iryera. Reka Mwami icyo wagambiriye ku batuye isi abe ari cyo gisohora. Urokora ubugingo bwa benshi bwe kuzarimbuka. Ndakwinginze ngo uhamagare abari kure no hafi, amahanga yose bihane kubw'uyu murongo. Nubu murongo Mwami Imana w'ikindi kindi, ubu murongo wawe wo gukoreramo. Nge ndakwinginze ngo nibere nk'agasambu kandagireho. Ndagushimiye ko ari wowe wabyemeye. Icyo meje gusa ni Satani n'abadayimoni, myuka mibi yose ihunge, bwami bw'Imana burushaho kuganza muri aka kanya. Ni mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Muraho, muraho yemwe. Nitwa Riziki Chantari. Ndi umukobwa, ndashima Yesu. Nabateguriye ijambo ry'Imana. Mwuka yampaye kubahereza ariko birimo n'ubuhamya. Riboneka inkuru nziza uko yanditswe na Matayo igice cya gatanu umurongo w'umunani. Ijambo rivuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Bene data nshuti z'umusaraba. Ijambo ravuze ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Bene data, niba ari ikintu kigoye mu bintu byose bibaho birushya gutunga umutima uboneye utakurega ikintu na gato, kuko ari benshi twiyeza twagiye no gusenga ariko umwuka wera yakururuka akongera akihanisha abantu bundi bushya, kandi ibyaha bikagaragara, ibicumuro bikaboneka. Umutima uboneye ni ikintu kiremereye cyane kuwubona, kuwutunga. Kubona Imana nabwo ni ikindi, ni ikintu kidasanzwe. Ndababwiza ukuri, niba kura amaso yawe gura n'abakomeye nk'abaperezida kugera muri perezidansi atari ikintu cyoroshye. Ndagira ngo nkumvishe ko no guhura n'Imana byo mbihukubye inshuro nyinshi. Dufatiye ku rugero ku mugabo bita Mose. Mose yari umukiranutsi muri iki gihugu cy'iwacu i Rwanda. Nta mugabo nagiranya na Mose, haba mu bashumba ntawe ndabona nka Mose. Mose yari umukiranutsi, tuvuze ibigwi bye guhera mu ivuka rye n'uburyo yarerewe ibwami, akajya akanahunga akajya kwa sebukwe Yetiro, akaragira intama Imana ikamukurayo ikamwumvisha ukuntu agiye gukura ubwoko bw'Imana muri Egiputa. Imana ikamukoreshereza ibitangaza icumi. Imana yamuhaye inkoni irimo ububasha. Banza wibaze ngo iyi nkoni ni uwuhe mushumba muri iki gihugu cy'u Rwanda Imana yayitiza tukamukira? Byibuze inkoni akayikubita hasi, ibikeri byose biri muri mu migezi wa Nyabarongo bikazamuka muri Kigali yose, uwo mu bishop tukamukira Abanyakigali. Ntabwo twakira ibikabyo bye. Iyi nkoni ni uwe mu pasiteri Imana yayiha? Iriya nkoni ya Mose. Namwe muri aba pasiteri dutunze mu Rwanda. Ariko Mose arayitwaraga ntagira ibikabyo muri Egiputa, akicisha bugufi. Ni uwuhe muhanuzi Imana yatize iyi nkoni? Mose yari afite umutima udasanzwe. Umuntu arasenga arurwaye giripe, ibikabyo akabyica ku mayutubi n'amaradiyo akabeshya yuko ngo afite impano ngo asigaye akiza abarwayi. Ubwo akiyita ko ari we mukiza, ntanabone ko ari Imana. Ubwo Imana imukoresheje nk'ibitangaza icumi bya Mose, arayitunga ku mugezi, amazi yose igihugu cyose amazi agahinduka amaraso. Uyu muntu twamukizwa n'iki? Wibuke ko yayijyanye no ku nyanja, inyanja igasaduka, hakaboneka inzira ndetse yumutse nta rwondo. Mwibuke Mose afite iyi nkoni. Bageze mu butayu, Abisiraheli baramwivovotera. Ubwo ndabivunaguye byinshi, batangira kumubwira ngo ni iki cyatumye udukura muri Egiputa? Nta mva zari ziriyo, ukuza kutwica nabi. Bamwe turibuka udutunga urusumu, uribuka amadegede yo muri Egiputa, nk'uko ari abakristo b'iyi minsi bari kwibuka abana bahiye, abasore, abagabo bari kwibuka ibyuki, uko baryaga abana mu tubyiniro mu mabuwate bigatuma badasinzira, bari kwibuka byeri na za mitsingi. Haturibuka ukuntu twabagaho muri Egiputa. Bibutse ibyo muri Egiputa, hari naho Imana yababaye.
ibwira Mose ngo ngiye kwica Abisiraheli bose mbarangize. Mose iramubwira ngo nzakororotsa n'umugore wawe na nzakorotsa we n'umugore wawe n'abana bawe mu bishyanga rine ariko Abisirayeli bose ngiye kubica. Mose yavuze ijambo rikomeye, mpamya ko iri jambo nta mushumba warivuga, ntawe mu bakozi b'Imana, kandi baramujajaga bamubwira nabi Mose bamutuka. Uretse ko biritandika byose ni mu ncamake, Mose aravuga ngo mbere y'ukubica ubanze uhanagura amazina yanjye mu gitabo cy'ubugingo. Umva umutima mwiza wa Mose. Mose umutima ugeranywa n'uwa Yesu Kristo. Nuko arangije Imana irabwira ahereza Imana inama. Umva umushumba mwiza arayibwira ngo nuramukubishe aya makuru akazagera muri Egiputa, akazagira mu bihugu by'amahanga n'inaha iwacu Rwanda. Niba azagira ngo wari wabuze ibidutunga, wakwihanganye ko ari njyewe bari gutuka, ko atari wowe mwami w'Iteka. Imana ibona inama Mose ayihaye niyo Imana irihangana. Cyakoze iramubwira ngo nubwo ubafitiye imbabazi nzabica urusorongo umwe umwe kugeza igihe bazashiriramo. Aho ngaho hari naho Mose yajyaga ku musozi agataha arabagirana, yagera mu kibaya Abisirayeli bamubona ati tubabarire wipfuke kuko ntawashobora kukureba mu maso. Dukurikije ibikabya ababishopu b'iyi minsi, abahanuzi bagira abavuga butumwa, uwahinguka mu iteraniro ari kurabagirana bakamubwira ngo yipfuke, ninde wakwemera kwipfuka? Mose afite kwicisha bugufi yaripfukaga. Bwira umukobwa w'iyi minsi wambaye miningo ipfuke, maze urebe ko yemera kwipfuka. Arakwereka ko utazi ibigezweho, iterambere, vision, ntabyo kwipfuka n'ibindi. Bwira abaririmbyi batega ibitambaro byo mu mutwe barakurakarira. Ariko se nubwo muri kwanga kubitega bene data, abenshi ntimuri kubishyiramo kubera iki cyorezo, muri kurira amamoto mutashyize, n'abagabo bari kubibategesha mwaranze kubitega hakiri kare, kandi murabitega Imana itabashima, murabitega kubera kaga. Iminwa mwaragendaga musiga iyagirana nk'izuru ry'ingurube, ubu mwakizaho agapfukamunwa, ubu muzongere musiga none Imana irabemeje. Ye baba we, nuko mwanze gupfuka ariko Imana iri kubapfukira. Nuko twigarukire, uyu mwase wari ufite umutima mwiza gutya wo kwicisha bugufi. Imana yarayibwiye n'ibindi byinshi, ibigwi bya Mose ni byinshi, keretse mbigiyemo byantwara umwanya muremure. Yabwiye Imana ngo mbabarire unyere ku bwiza bwawe, yajyaga no ku musozi akamara y'iminsi 40 atakira Abisirayeli. Dukeneye abashumba bashoboye kuririra ubwoko bw'Imana bugahembuka. Kuba uri umushumba utazi gusenga na kaga ngo ujye ahantu utake, ujye mu cyumba uririre, itorere umukumbi waragijwe, burya ni ukuri urabeshya, nta mushumba, ntabwo uri umuyobozi. Nuko Mose uyu nguyu yinginze Imana ngo iye imwere ku bwiza bwayo burabagirana. Imana iramusubiza ngo uramutse umbonye wapfa. Dukurikije umutima ufite, yewe buri wese uri kuntega amatwi, banzurewe umutima ufite ari uwawe n'uwa Mose, ukwiriye kureba Imana n'indi. Nusanga utakwiriye kureba Imana, umenye yuko ufite ikibazo. Wifuza umutima mushya uboneye, umutima uzira ibizinga, umutima uzira ibyaha. Rero turi mu minsi mibi, abakristo benshi imitima yabaye nk'inyamaswa ba. Reka tubirebe muri iki gitabo cy'Abalewi igice cya 11 umurongo wa 31, 11:30 haragira hati, n'ikinyogote n'igikeri n'umuserebanya n'ikijongororwa n'uruvu, ibyo nibyo bihumanya kuri mwe mu bigenza amaguru magufi byose. Ukoze ku ntumbi zabyo azabahumanya ageze nimugoroba. Amen. N'ikinyogote, mwese abantu benshi muzi ibinyogote, ndetse ndakibona n'amaso, ariko amakuru y'ikinyogote numvishe ko kigira amacumu, ucyegereye pa kikwasa. Nta mikino dufite abakristo, imitima yabo ni ibinyogote.
ukaba wegereye mwene suru umubyeyi wabyaye muraririmbana muradiyakonana gutyo muhurira mu materaniro ariko waba wifitiye agahinja ukumva arakubajije indamukanyo ngo uwo mwana ufite nuwa kangahe ati nuwa munani ati zombeba tego wagira ngo ufite isoko uzabagurishamo kandi ubwo ni mwene so ariko se wagize ubwenge ukabyara bushoboye nta n'isukara guhaye atangiye kukwitira abana imbeba uretse kubeshya uzibagirwa ko yakwitiye abana imbeba arakubonye ufite bibiri uvuye gusenga ati haryana n'ubu nturabona akazi reka tati ni ukuri keretse ukandangiye atariko imbwa ziragwira uzirirwa ubungana bibiliya utajya gushaka akazi nk'abandi nuko sha ijambo ry'Imana aravuga ngo udakora ntakarye nta bibazo umutuye ariko atangiye kukwita imbwa ibyo ni icumu ry'ikinyogote naho Imana yahita igutabara ntiwakwibagirwa ko yakwise imbwa kandi ari mwene so ni ukuri ntiyawapfa kubyibagirwa hari igihe umuntu akubwira ijambo atari isamba gutwaye muririmbana musengana mugendana mwene so vuga ngo mubana mu nzu y'Imana ukajya uhora ubyibuka uko mubonye ka kacumu kakahora kaza mu by'ukuri yakubereye ikinyogote ubwo rero niba iryo cumu ryarashize umutima wawe ntushobore kumubabarira umutima wawe warahumanye ntabwo wapfa kubona Imana ukwiriye gusaba umutima mushya kandi nawe niba uri ikinyogote ubwira bene se amagambo abangiza urumva ntiwabona Imana ikinyogote reka nkireke kuko sindakibonesha amaso yanjye aka kabiri agakoko ka kabiri kavuze ngo ni igikeri igikeri murakize numva nta utazi igikeri rero igikeri nakibonyeho defu mu mateka y'igikeri twese tuzi ko igikeri gikunda amazi abe ay'urubogobogo yaba yamwe tubaririmba ngo isoko ya niri yaba amazi y'ibiziba za nyabarongo n'ahandi na za sebeya mu kiyaga cya Kivu igikeri cyose amazi wagisangamo umubiri w'igikeri n'umwe gikunda amazi defo yacyo ariko ntigishira amaka dufite abakristo Imana ibona nk'ibikeri bakunda ibihe byo gusenga ariko ibyaha bitajya bivaho muntu agasenga ariko agasenga n'ubusambanyi muntu agasenga wamuguriza amafaranga ntakwishyure burya icyo ni igikeri imbere y'Imana tukubona uri umuntu ariko Imana ibabona uri igikeri umuntu agasenga ntibimubuze kwerera akanwa ka primusi ariko mu butayu akajyayo ntibimubuze kujya mu cyumba cy'amasengesho burya icyo ni igikeri ayo ni amagaragamba yanze kumuvaho arasenga ntibimubuza kurya imitungo y'imfubyi n'abapfakazi ntibimubuza kwiba imfashanyo muri kompasiyo icyo ni igikeri gihora arabwiriza n'umushumba ariko nubwo ahora mu nzu y'Imana aho basengera ariko amaga yanze kumuvaho ni igisambo icyo ni igikeri imbere y'Imana ntashobora kubona Imana kandi nabonye ku gikeri muzacyumve nijoro indirimbo z'igikeri ni amaganya gusa sindigera numva igikeri cyashimye Imana muzategera amatwi nijoro wumva tayiwe ayiwe birakomeye we turapfuye we ayiwe turabaho gute we ayiwe igikeri gihora na marira sanga umuntu byakomeye ngo ayiwe ngo ubu ngo jyewe Imana nitangorera ubukwe n'umukobwa ngo ndabivamo ngo ndareka rwose umurimo w'Imana ngo ayiwe igikeri kirangwa no kugongera kabana nzabaha iki ngo ayiwe ngo ayiwe ngo isukari yazamutse ngo turapfuye turashize umuceri igikeri nta na rimwe kibona ko mu ijuru hari Imana gihora na maganya gihora kirira impamvu mvuze ibi bintu mwibuke ko Abisirayeli bitotombeye Imana mu butayu bakashirira ntabwo Imana inezezwa n'abitotomba ntushobora kuba utanasambana ariko kwitotomba kukakubuza ijuru twikomereze ariko kagakererekane gukomeza kukareka mwibuke igikeri sindabona igikeri mu buzima bwanjye kabe gato kibe kinini igikeri gihorana amabondo gihora gifite amabondo ni ukuri bene data shuti z'umusaraba umukristo umuyobozi umupasiteri umushumba umuvugabutumwa umuhanuzi utajya umudiyakoni utajya ufata ibihe byo kwiyiriza ubusa
nukuri nujuhula niji kero jula gisuza turaho grafre uraho mushiki wanyi he uraho petite se nukuju gisuza kuko nacho kirusha na uhora na mabondo nga iji cheri mwibuke ko mose yajyaga afata ibihe byo kwiyiriza ba Eliya wamanuraga umuriro yariyirizaga Yesu Kristo umwana w'Imana yariyirizaga ni nawe wavuze ngo hari imbaraga zikurwaho no kwiyiriza ubusa hari abadayimoni bakurwaho hari ibitero tutanesha ubwacu tutiyirije ibyo kukubeshya ngo bishop arakurambikaho ikiganza ngo harama bisaba kwisengera ni ukuri nawe ubwawe ukigerera imbere y'Iyera ni ukuri ugafata ibihe ukigomwa icyo kurya kugira ngo nawe ugire ikindi usingira uri umuvuga butumwa kuvuga ngo wize theology ibyo ndi bikora mu nzira ijya mu ijuru gusa hakora no gufata ibihe ukegera umwami Imana nuko ako tukarenge kugakoko ka kabiri aka gatatu kavuze ngo nk'umuserebanya umuserebanya murawuzi nagakoko kakunda mwarakitegereje kugenda hejuru y'amazu sindabona umuserebanya wubaka inzu ariko yubatse maze kuyuzuza umuserebanya wibwiriza kuyitaha wenyura kuyuzuza urara hasi umuserebanya ujya hejuru kwibati aba ni abakristo batagira icyo bamaze mu nzu y'Imana kandi badatana no kwishyira imbere no kwishyira hejuru usanga wa muririmbyi utabona umwanya wa repetisiyo ari mu kazi n'umucuruzi ukomeye ni umukobwa mwiza repetisiyo ntiyabonetse ariko bene uwo urasanga ari kurwanira imbere ati mwigire aha niho dirija yankize miserebanya iribonekeza yishyira imbere serebanya ntiwawe ushyira inyuma ngo bikunde akandi kantu nakuboneye ku muserebanya muserebanya ugira hasi nda y'umweru hasi aho ugendesha aho ukurura hasi ni umweru naho imvura yagwa kajana sindabona umuserebanya wagiyeho urwondo uhora uri simati usirana n'ibiwanduza serebanya icya mbere ku mirimo hoya kabiri uzirana n'ibiwanduza utinya gukora ngo utandura bene data sanga umuti yakoni ni umuserebanya ntajya amenyera igihe urusengero rukuburirwa kandi ari umudiyakoni kuva bamusengera ntarakoropa ntaramenya iby'abashyitsi mu nzu y'Imana reka ni umudiyakoni wo kugenda mu bakirisitu icyarano yigaragaza gusa umuserebanya kugira ngo abantu bamurebe bareba imyambarire ko yambaye neza amakostime amabaze imiserebanya nyitana no kwibonekeza muzacunge mu makorari nubwo hajemo icyorezo Imana ikaba yaratanze ikiruhuko wa mugore wambara neza umukobwa wambara neza smart siyebo bafite n'agasura keza abo bapangwa imbere wa wundi umukene umutindi ufite umunwa uhengamye naho yaba aririmba nka marayika ntibashobora kumwicaza imbere bajya kumuhisha inyuma wenda bamusangishayo mikoro ariko ntibakinisha kumushyira imbere umusore reka data amaniga yo abo bose imbere amasarigoma imbere abambara udukweto tumeze ukuntu iki ariko ba bandi bose b'intagangare uwambara inkweto zidasa izakama mbere zidasa bahuye n'imisi inyuma kubaho bibonekeza ba bandi batagize bapanga amasengesho ya korari imiserebanya ntabwo wayihasanga avuga ko akazi ari keshi yananiwe ariko babakene ba bandi badashobora no guhingutswa imbere inshuro nyinshi usanga aribo baje mu masengesho ba badiyakoni b'abakene niba usanga basenze bari kurira itorero ariko abajama abakoboye abamanyura amaso ndakurahiye nta mwanya bafite wo kuza mu cyumba cy'amasengesho ntawo mwanya babona twikomereze no kubaho nk'umuserebanya agakoko ka kane kavuze ngo ariko nkiri kuri uyu muserebanya rakantu nitegereje hari ukuntu nagiye nsohokana n'amakorari ariko bavuga ngo umwanya wo guterura ibyuma bagiye kubipakiza imodoka ukabona abasore bamwe kandi bari bo bafite imbaraga ukabona ari kwitabishwa telefone akabaragiye kugira ngo adakora ku byuma kuko imiserebanya izirana n'imirimo abakobwa ariko iyo bamaze kubyesitara babishyize ahantu
miserebanya nitana no kwibonekeza kuza guceza umuziki kabona ibyuma biragugurana n'abakecuru n'abagore bakuze n'abagabo ariko abakabiteru yabagakoza ko kazi bose bahunze kwikomereza agakoko kakane kavuze ngo ahangaha kavuze ngo ni kijongororwa ikinyamujonjorerwa bene data muzi kinyamujonjorerwa murakize kinyamujonjorerwa kigira igikono kijongororwa cyangwa se kinyamushongo kigira igikono kicyubaraye hejuru kubwe iki gikono rero iyo kijya gusosokamo kivamo buhoro bunyipunye gake gake n'amahembe yacyo kitonze kigenda ruto ruto ariko ari kintu no kubona yufasha gatuga koza wihita kifrema na courage kigira imbaraga zo kwivumbura ariko mugiye kivuze ngo kigiye gurutya mu kugenda ni ruto ruto gikururuka kigenda ruhoro buto ruto ahangaha nk'ikijongororwa bene data shuti z'umusaraba ikijongororwa narakitegereje ndeba ku bantu baza mu nzu y'Imana kubera ibikono bibari hejuru ko numucuruzi ukomeye azira igihe ashakiye numukozi akora mu mushinga muri leta se hehe afite akazi keza abazi ko isaha n'isaha baramubonera intebe yo kwicaramo kijongororwa numuyobozi numushumba aho yagerera mu rusengero hose yo baramwakira n'ibyubahiro kijongororwa nta gahunda yo kuzinduka kijya kigira oya kubera igikono kifite ni kijongororwa se n'umukobwa w'umwantoneri ibyo yakwikora byose nta ukoraho ibeshye ukoreho kirivumbura uzacunga amakora ariyo yasohotse nka bari abakobwa abantona cyangwa abagore cyangwa abagabo korari bayitegeka kuza yambaye inifomo wa wundi w'umwantoneri kubera ko afite ijwi ryiza hari umwanya ari buririmbemo uwo nguwo nta ukoraho aza yambaye ibyo ashatse asiga inifomo ku bushake kubera iki hari agakonoka muri ho umucuranzi azira igihe ashakiye nta wamubwira ngo subirayo bamuhagarike bacurangirwe nande ni ikijongororwa avamo uko ashaka ukozeho kirifrema evangeliste interinasiyonari yahinguka mu iteraniro saa cyenda yaza saa munani mu giterane bamutumiye nta ukoraho ngo ni interinasiyona icyo ni ikijongororwa mu maso y'abantu turabona uri umuntu ariko imbere y'isumba byose irabona ari nk'ikijongororwa idefo y'ikijongororwa nakuboneye ni uko aho kinyuze hose kigenda gisiga umwanda gisiga ibitera seseme aho kinyuze hose biragatsindwa murokore mukirisitu mupantekote kwahunyura hose abantu bakwinuba bakaba bazi ko ari abacuruzi udashobora kubishyura uri umucuruzi aho wacuruje hose bazi ko utagira umunzani muzima uri igisambo uwo ni umwanda wasize uri umukobwa abagore bakakwikanga kubatwarira abagabo uwo ni umwanda kandi batagukekera ubusa uri umugore batagukekera ubusa uri ikijongororwa usiga umwanda uri pasiteri ni gute umukirisitu kazi yatinya kuza muri biro uri bishopu kuko azi yuko nturamuhobera byoroshye mhobera neza inyegereza ayo mabere ese urwaye intinya reka byose byarejejwe uri ikijongororwa uwo ni umwanda usigiye uwo mukirisitu uwo ni umwanda ninde wanezezwa no kurya areba ikijongororwa kizamuka ku nzu gisiga ibitera seseme wagira iseseme wamukurwa niba rero hari abantu mu inzu y'Imana ku ruhimba hera Imana ihabona ibijongororwa bihicaranye umwanda w'ubusambanyi w'ubusinzi biri kuririmbana ubutinganyi abo bose bateye Imana iseseme uwo mutima ntago Imana ishobora kwemera kunahinguka mu ijuru uretse no kuyireba kwitwaza igikono ngo ni uko uri umuyobozi uri umushumba wahinguka kuri paruwasi ugasanga abahangayitse ye baba we byakomeye raporo reka data aho kugira ngo bishimire ko umushumba aje ugasanga mwarimu umudugudu arahangayitse
ni na usanga bamwe babahereza rushwa za makoko ibitoke mucyura mungo mufite akaga gakomeye kurusha abandi nibuze kurya rushwa mu by'Imana urakari bw'Uwiteka buzakumanukira gusahirwa b'imitima iboneye kuko abo bonyine kuba ufite amatayi nta kurahiye nta n'inyinya Imana ntiyatuma uyirebaho nguriki zuba zuba nguriki zungerezi Imana se ko atari nk'abantu bagabo bacu batagangaye ngurayirobesha ngo ngwiraroba ndakurahiye ntiwayereka agashinya k'umukara ngo biyifate nk'imisa irambuye hahirwa gusa ab'imitima iboneye mitima itakureka kibi abo nibo biteguye ni Yesu wabyivugiye nibo bazabona Imana niba ufite umutima nk'uw'igikoko ntayo uzabona biragoye mutima nk'uw'ikijongororwa nk'uw'igikeri nk'uw'umuserebanya nk'uw'ikinyogote ntayo wabona ugenda usigira abantu bene se bitera seseme muri kompasi y'abana wakiriye nubwo ari abana batoya ukababeshyesha uburoso na korogate amafaranga yabo ukayarya ariko uwo mwanda wabasigiye bazawukurana ntibapfa kukwibagirwa ni nako iyo dosiye imbere y'Imana ihore ihicaye usanga urakora muri compassion urarya imitungo y'imfubyi abana bawe bakandikwa mu kimbo cy'imfubyi cy'abana b'indushyi kandi ntacyo ubaye uretse kubeshya abana bawe ntubahamagarije umuvumo kugira ngo n'umugisha ubahamagarira ku Mana ariyo mpamvu usanga ari abana benshi bamwe b'abatambyi bariho imivumo bakururwa na base batabizi ahawe ibikoresho by'imfubyi ahawe ibikoresho by'umwana w'indushyi kandi se ibikoresho bitabuze uri umutambyi ukora muri ukubaka igipangu mu mafaranga boherereje umwana w'umutindi w'umuhanya ukamubeshyesha utuntu twa feke warangiza ukubakamo inzu ukazajya gutanga inoti ya 5 mu giseke ngo ushima iki uwo ni umwanda ugenda usiga ibitera sese reka mbe ndetse ikijongororwa agakoko ka 5 ariko kanyuma karavuga ngo nkuruvu uruvu mwese murarusi ntabararizwi muraho yemwe yesa shimwe ntabararizwi uruvu rufata ishusho yaho rugeze dufite abakristo mu rusengero ukabona n'abatagatifu yewe naha rero uyu kayitera ukabona rwose arimo neza ariko nibave mu rusengero ntibasanga rayo siporo iri gukina ya peri naho barahita bafata ishusho ry'ubufana aho hose bagenda bafata ishusho yaho bahingutse ntabwo byamubuza gufana kujya mu mafilime y'isi ntibyamubuza kujya mu bidafite umumaro ntibyamubuza kwambara ubusa kandi muri korari yaje yambaye birebire ku bw'itegeko rya korari ariko n'umusanga mu kazi urasanga yambaye ng'ihene dore ko ihene ntabwo ijya imanura kariza iteka ryose gahora kari hejuru yaba isekurume yaba ishashi hose mbese nuko akarizo kihorera hejuru nuko ariko uruvu rwo ruriyoberanya aho rugeze rufata ishusho rwasanga mu kiganiro cy'abamanyura amazi rukinjiramo cy'abajama baniga ariko yasanga bavuga niba banasebye itorero nawe uruvu rurafatanya basebye ariko nibasanga mu by'Imana rero narurigira umutagatifu ahangaha uyu muntu asorerwaho n'ijambo ryo mu byahishu rivuga ngo ntubize kandi ntukonje ngiye kukuruka urakaza uyazi umuntu nk'uwatera Imana kumukorwa utera Imana iseseme niyo mpamvu iyo utabize ntubaye umukristo ntubaye umupagani utera Imana kugira iseseme iragusesemwa uretse no kuyireba no kukubona ubwayo yikureba iri mu ijuru irasesemo ahangaha ijambo ryavuze ngo ibyo nibyo bihumanya kuri mwe ukoze ku ntumbi zabyo azahumana ageze nimugoroba uzahumana ugeze kugupfa urumva niba ufite uyu mutima cyangwa warahumanijwe n'aka gakoko ntushobore gusaba umutima uboneye mushya
uzahumana ugeze kugupfa bene data numva naba ncumbikiye aha kabona nuko nza kubahereza ubuhamya bw'intambara zo mu murimo bw'ibyo mpura nabyo murakoze Yesu Kristo mwana w'Imana abampera umugisha murakoze amen reka dusenge ndagushimiye uwera ko ari wewe umenye imitima turi mu gihe kibi kandi kigoye kimitima yabeshi yarangiritse utarahumanye utari igikoko yabaye yarahumanijwe abeshi bagenda bacirana imanza mu mitima ariko utabara abantu bawe weze imitima kandi ureme imitima mishya kugira ngo tutarangazwa n'ibinyogote n'ibikeri tutarangazwa n'imiserebanya n'ibijongororwa ahubwo tugira intumbero yaheraho mu ijuru urakoze kuri kumwe natwe ngaho rero data urokora ubugingo bwa beshi kugira ngo bazashobore kukubonesha amaso yabo urakoze kuri kubyumva ni mu izina rya Yesu amen.